Abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga Benevolencia. Ubushize havugwaga itahuka rya Rutaganira, Manyobwa we yaragiye kugerageza umugabo we ngo arebe ko umuti wakoze. Ibyabo byaba bigeze he? Reka ntangire mwiyumvire. Sinjize urusenda rwinshi bahu. Duda kwifete. Hari gituye umunsi ntago ujye muhumura manyo. Ese nakubwide ko kuri uyu munsi nifude kugumana nawe hano tero. Reka mayi ntituba tunaherekanye. Nyamara niyo mpfa kugira wenda ugataha kare. Aho kugira ngo tubure icyashara cy'uyu munsi. Ubundi sinye komande yose. Ninde wayiguhaye manyo. Imuje ka 40 ne zose. Nyine. Hari sinako zote nizita ndakubwida banyura icyo nkuraheje nuko umuntu uzirya aza kurya burosheti ziryoshye tumuntu tirya tedo cyangwa abantu byose ko biterwa n'igifu cy'umuntu se ashobora no kuba umuntu umwe da tedo madiko nawe ukabita ugiye kumbeza nk'umugabo wantanze ubundi aho nari ndi mpumudo kuri ya teta ntuzuza akambwira ngo hari umugabo azi wadiye bo tete 23 atu neza ngo azadimana ubona isugabo ngo burosheti 23 23 wazi ku byose kabiri ukirebera yego manyobwa baduce yego mana yanjye 52 nazirya da ngo azi ko wadiye abafite abashyitsi mu nda abashyitsi b'ikisi reka zitokeje neza nk'izi nge nazirya nkatinda mu bitaro oya ntoga kabyetero yego nadikunda hadi kutabadima n'abapfuye ariko kandi ntiwageza ubwiza dokeza kuri iyo mbabda wadimara ninzi baruramo iki kibazo no te mara natatiya duhande rw'ihene dusigaye dwiyokeza uguri savamo yatwaze tero ibyo uvuze urakomeje koko ndakomeze rwose ndemeranye hombe tero manyo mbabara urugendo nzanira sunia nkwere ku wondiwe ewe bekanyita ndagwote maze ndere ko ndazita puna se sinzira hiraho twinikaga ahubwo reka mbanze nturumubi mbanze mpo kubundi nzirye agati gaturiki ariko menya ko nutirwa nanjye muti kido nuko zishushye gusa utangiye kudiyongobeza ntananadinitini yate ahubwo se iyo basuntiretse iruhande niyo kunyara gute etani cyarimwe atero uyu mugabo siginira ntitwateze se kiba bandagira nde umunandi wakanyego akanye nkako guhumbya ntitwateze se ngombe sabantu duri ibintu ibyo ibyo niko reka niya nitigaye guhungira tutayidya n'imbiti tedo urwo ruhande rwe ni surujyanye he manyo ko twari twateze rwose urujyanye ngaru ruhande manyo rugarure ariko manyabwa rwose wagiye ubu umukristo koko unjyaniye he uruhande koko nitwari twateze koko rugarure taganira abagabo bayanije bagarutse bikora ibitebo noneho iki abaye bagabo se ko haje benshi gakwaye na muzatsinda yiwe uti ngo bikore ibitebo niko urwo n'urukundo gusa yemwe kwa Rutaganira Kwarutaganira muraho. Yewe usuhuze. Na abaturanye bakoramutsaga. Hey. Ndambaye. Ise nimwe gakoya nawe muzatsinda. Ni twebwe. Ni karibu muri isanga rwose. Ni muraho. Yego, hey madam. Karame. Nyabune uraze wakira aba bavandimwe ndabona ibyo byabarenze. Natwakira. Ese ugira ngo guterera kagasozi wikoreye ugira ngo biroroshye. Ubure mukanduti. Ubire neza gakora. Murakomera. Turaho. Yo. Ndabona mutuzanye amafaranga menshi rwose. Eh, mega no kwikorera. Imani bakuri inshuro nyinshi. Aho mukuye rwose ibakuri inshuro nyinshi. Ese ngira ngo ni mwiza. Ibintu ni ibyacu nta kibazo. Awe se ibishyimbo, i amadegede. Ni gutavuga niyo guminora. Ndeko. Uwageza bahiza ngo wirebere gusa. Agahukahura n'umunyutsi.
cyakora n'ukuri mbashimiye rwose ubutima mwiza mukomeje kungaragariza rwose umwanzi arakaba bumugoboka mu bihe nk'ibi erege iyi ni intango kandi n'abandi baturanyi baba binaha cyangwa ibumanzi bavuze ko bazakomeza kubaba hafi nk'abantu nkatahuze mudafite pfuna rugo si rwose iyo shyaka bararifite pe Nabanye mu manzi. Banda bya kera. Narinzi ko bigarukira hariya. Ewe ya ubu twabaye umwe. Ibyishimo by'umwe nibyo byundi. Yewe nibyago kandi nabyo nuko. Icyo muzatsi. Rwose. Abise ko imagirirane. Maze dusige tunakora hamwe mu rwego rwo kwirindira umutekano. Eh, ahubwo rutaganye. Numara kuruhuka nawe ugiza dufatanye irondo. Sibyo se? Yewe. Reka nzabyigeho. Ariko ngira ngo oyisanzure rwose wageze iwanyu nta kibazo nta kibazo rwose cyane. Eh. Yemwe nabagabo. Я не могу. Utukuri kugashyirwa hagaragara? Eh. Ukuri rwose kuri kurubaka buryo. Kizira. Karalu. Mushiki wanjye se mutazanye kunywa icyayi. Ariko banze bumaze kuba inshuti cyane. Yewe ni umwana mwiza ndamugushimiye Garcia. Nibyo. Naho ubundi kuba atari hano. Sinzi mugenzi we azi nsajya kureba ariko yambwiye ko adatinda ahitaze. Eh. Kana nubanza mutasinziriye. Siko mwaraye muvuga hafi kubakeraho. Yego mushiki wawe buriya turahuza cyane. None se wabumvise ibyo twavugaga? Ubwo urumva najya gukurikira ibiganiro by'inkumi zibereye mu byazo. Yewe yaramaze kumuza ku buryo numvaga ntaryama atari kumwe nanjye. Nubwo tugiye gutandukana. None se gahunda yari yakuzanye urayirangije? Ndayirangije ariko icyari cyanzanye sinkigeze. Muri make ndangije nk'umurizo w'ifi nk'uko bajya babivuga. Ariko icyakora sinabura kugushimira umutima mwiza wangaragarije muri iki gihe cyose. Reka narabikubwiye kunshimira si ngombwa. None se hari ikindi umuntu yamarira undi uretse kuba yamukorera icyo adashoboye mu gihe bishoboka? Yewe ntako utagize bagenzi. None se shema icyo wari umutezeho nta mwanzuro yaguhaye. Nubwo utambwiye ibyo ari byo ariko ntugire ngo ndashaka kukuzimuza Josiane. Erega buriya Shema yari fiance wanjye. Nibyo. Sinzi rero uko yaje nahageze ibyo kunyandikira birahagarara. Habe no kuba yagiye uwantumaho. Nanjye mbonye ntazi uko bibaye. Ni byiza nuko najya kureba umukunzi wanjye. Ibyo byari ngombwa. None se yakwakiriye nabi? Ubu se naje kuba hano ari uko nsetse. Ntihabise? Cyangwa hari icyo wigeze uhabura? Hari uretse umugabo. Ariko nawe ubwo se ngo wanyemera da? Aya nako nivugira. Uzi ko Shema ari umuntu mubi niba ari ibyo? Ninjije ahubwo itazi gushyira mu gaciro. Nakoze uko nshoboye ngo ndebe ko urukundo rwacu rwakomeza. Reka da, sinzi uwamumpugije rwose. Uzi ko nageze aho ngerageza kwizirika iwe akansembera. Yeah. Ibyo ntavuze byo ni byinshi. No kunteza abashungerezi birimo ni iki? Data we. Shema ni inyamaswa cyangwa? Ariko mbabare kuba nkubwiye ubuzima bwanjye bwite Garcia. Mbona rwose warambereye nka papa igihe cyose maze niyo mpamvu mbikubwiye. Ntungireho ikibazo rwose. Erega burya ngo uyu muntu afite ikibazo akagira uwo akibwira amwitayeho biramuruhura. Ariko disi abantu nkawe ntibakunze kuba. Ntushaka wigumire hano. Inzu yanjye se ni he? Uzagumye ibane na mushiki wanjye uriya. Yewe. Ubundi nzareba uko nagufasha guhindura ubuzima. Unibagirwe n'ibyo bibazo byose watewe n'umukunzi w'umuhemu. Yo, urakoze. Ni ukuri ndagushimiye cyane. Ariko suzi n'ikindi. Mbwira se disi Garcia. Ako se kukwita disi ubwo nta makosa mba nkoze. Nta kibazo. Upfa kutanyita ngo mwebwe nka kwa kundi wari utangiye kunyita tugihura bwa mbere. None se wendaga kumbwira iki disi Garcia? Naringiye kwibagirwa umbabarire. Guhera uyu mugoroba ndatangira kukwigisha imodoka.
Uranyigisha imodoka garasiya yewe hanyuma ubwo nyine numara kuyimenya nzagufasha kubona perimi yewe undi uzajya untwara mbiguhembere kandi n'igihe ntakeneye kugira aho njya ndumva ntacyakubuza kuba nawe wajya ubigendamo mbega ngo ndasubizwa uzi ko kera nkiri umwana ajyaga ndota ko nzatwara imodoka none inzozi zibaye impamo Wowe kureba biriya bintu ngoro. Aya bagabo nta kindi banshaka koko. Agushaka icyari kuko ari byo mara nkubwira nti wumva. Umuntu se yakugukuka nkuko akwanze. Amvaye. Ari ubyo se ngo kubanza kutwikundisha ngo wabone uburyo batwifatira. Yashoboka. Njye mbona bari aya bagabo nta mutima mubi bagira. Ahubwo se ko bavuze gushyira ku ruhu hagaragara. Kabona urasuherewe bitewe n'iki rutaganira. Yewe rutaganira rwa munyemanzi. Nzuhererwa. Nzuhererwa se cyagenze ibiti. Niba ashaka uko kuri bazakugaragaza icyo nzi ni kimwe gusa nene munyemanzi icyo uzi ni kirutagane nuko muho muri gomba kungarurira ikizere ngasubira n'icyubahiro nahuranye have se udasubira ku kawo urongeye rutagane ntugiye nyine utaramara na kabiri none ngo urashaka ibyubahiro aha nakazi kawo yamaye nka munyemanzi Yai masei, nono uchigati, hivichi muna kukajeli kwa. Ruta gani? Nuhuza ni nzoga yu mbuga wu. Nzoga hori. Uti nzoga yu mbuga wu. Nisa ruta gani? Ndakumu. Kwa wala jizuri cha, ukigwa watura menyo, ya rumwa amba. Rumwa putara wa inu wari. Ugurwa ambu shate kufuga ni ndeji hai. Ninyoko. Sani nga sanga nubuga muda shachi neza muhumuru na mbazi. Achira mada, achiri ni nzoga yi hene. Yewe. Umva kana ryoshye da. Ariko ntacyo cyubuza rutagane. Ntacyo cyubuza rwose. Urumva si inzoga iryoshye gusa utagomba kuyinyishura. Aho rero nanda myari ari amafaranga nakorera agashaka ujya hi. Koko. Mukanze. Garuri iyo nzoga yabandi. Ngore igurisha kandi nta amafaranga nifiti. Aje kunshinyagurira. Arakubeshya ratayihorere. Yihorere. Erega ntabwo ari amafaranga nashakaga n'icyo ndashaka ko ntizinzu yawe nkayirongoreramo nkuko nigeze kukugezaho uwo mushinga n'imanzi kandi urabizi niko sha ukubuze se arabagore babiri ngo nzimwe koko none se ko rafiance wanjye yari yashimye yewe cyakora niba ari wewe nyine ushaka wenda ahuba umbwire ngo uye mu gikari nitwabanye nabi ubwira kandi ko ushaka kurongora kare naho urabyumva ko nta mushyira muri iri ya miraye yahita hindura ibara gasa n'inkoni iteka kandi yari kibasumba mu nkuma nakubwiye ko nta bagore babiri mu rugo rwo ibyo ngibyo byumve ubwo niba ari uko bimeze hagati yanjye nawe hagira uwemera guharuka reka mwereke ahubwo yayimu ngire mu nzu gukora mwiki yayimu ngire mu nzu gukora mwiki Nitwumvikanye se kugomba guhara uwawe. Ikuri muzima. Mukanduti. Umugabo wawe yagutanze di sohoka. Sohoka uze mwereka aho twikiye. Wibeshye uyisohoke mu mukurikiye. Yee no mwereke. Murajyana cyangwa urambona. Asuna. Ye baba we, ubwo se kigingi yadutse tukabyemera hirwa. Umva fiete di. Nese shaho nawe katari we. Mereza yaba ari wanyu musomere yumve didi. Akira. Nanjye ndaho nabonye noroherwa. Bonye nibiryo abanza kuza kudusezeraho. Ikinteye kubandikira nagira ngo bamenyeshe ko ntazagaruka kwiga aho ngaho. Ye baba wewe. Kuko nabonye irindi shuri aho nzajya niga ntaha. Kuko mu rugo basanze ari byo bigabanya amafaranga twatangaga. Ye baba we. Tuzakuraho umuntu ugira ishyaka nka kigingi koko. Najyaga mukundira gusuka ntungaga abantu babaga bafitanye utubazo. Kigingi se shahura muvugura muzi. Ndi ndababwiza ukuri ko duhombye n'ukuri. Uzi imishinga nge nawe twari dufitanye ariko. Humura natwe tuzagufasha uko dushoboye hirwa. Reka nkomeze rero mwumve. Gusa icyo nabizeza nuko ntazibagirwa umubano twari dufitanye aho ku ishuri. Ibyo rwose. Kandi nizeye ko nubundi tuzawukomeza kuko kure y'amaso si kure y'umutima sinarangiza nabasabye gukomeza cya gitekerezo
twari twagize cyo gushinga ihuriro ryo kunguranamo ibitekerezo. Rwose muzabishyire mu bikorwa kuko bizabafasha gukomeza gutahiriza umugozi umwe. Igitekerezo cyo tugomba kugikomeza byanze bikunze. Ko na diregiteri agishyigikiye se. Kuyavuga si ko kuyamara, musigara amahoro kandi munshimirire cyane diregiteri muti. Aho agiye ntazibagirwa uburere bwiza mwamuhaye. Muti kandi azahora azirikana impanuro zanyu. Ahubwo se diregiteri namenya ko atakigarutse ntagwa mu kantu. Ngibyo bya mugenzi wacu Kigingi rero. Gusa nanyu mbisabira ikintu Didier nawe Fiette. Kuba Kigingi agiye kwiga ku kindi kigo ntibizaduca intege. Dukomeze gahunda nziza twihaye yo kubera abandi urugero, sibyo? No gukomeza ibikorwa byiza twatangiye. Ariko se mukecuru, ndakumva mwana. Nubu pe, nta kanunu kabayizi. Erega buri yatahukanye na ziriya nyana zimbwa ntakundi. Birashoboka rwose. Ahubwo mbwira kana, kuyukunda kumenya amakuru, ntiwamenya niba buriya bariya batahutse batarahise babanyuza mu ryoya. Mbwira. Reka ntabwo nigeze nongera no kubikurikirana rwose. Ntiwigeze umenya. Ibashaka ye barabatwitse none se wishararirirwa. Nta mwanya nari kwibonera. Cyakora mbabajwe cyane n'abahisi. Uriya muvuna muheto ko twari twararuhiye hamwe tukavuga rumwe. Azi neza umwanzi w'abanyamuhumuro yaje kukutwibeta ati kuko buriya. Erega nyabana byose byaturutse kuri Gasore buriya mukecu. Ese Gasore yigeze amwoshye? Iyo hatazamo biriya bintu byo gukodesha isambu. Ayizi nama yari ivumbuye rwose. Oya Gasore ararengana rwose. Kuko yabikoze si ku nyungu z'umuryango. Yari azi ko bizakurura ziriya ntugunda kuko bene kariya kageni. Ubu se aka gatenge mba nkambaye mwana wa. None se mukecu. Ndakumva mwana wa. Ubu twamaherezo azaba yahe koko. Kana utangiye kurambirwa se nawe koko ugiye gutinyuka usige kuri aka gasikaye handi. Kana. Oya, mvuze. Gusa ndimo ndibaza nibaramuka bahagaritse imfashanyo ko bizagenda. Yewe ibyo nanjye naraye mbitekerezaho. Nibaza nubwo dusigaye turi mbarwaho ntibazagera aho bakazihagarika. Ariko ngeze aho n'Imana ikunda abanyamuhumuro cyane ntiyabyemera. Abanyamuhumuro bangahe se mukecuru? Kureba dusigaye turi ingerere. Niyo twasigara turi babirikana. Ntituzacika intege, ntituzabura ibidutunga rwose niyo izo mfashanyo bazirika. Ahubwo kana, kureba njye nsigaye muri iki gihuru jyenyine, nta kuntu wambabarira ukajya uza tukararana. Tukagira bite mukecuru? Oya, ukamara ubwoba nibyo ushaka kukubwira yewe. Ahubwo byafatwa bite muri iyi nkambi mukecuru? Oya, ariko urabona koko hari ikibazo. Oya, none se ubwaba uburyo bwo kwisungana kubera ko nyine dusigaye turi nkene. Nawe se reba abana banjye bose bashizeho bajya munuko. Iyo nta basore mwajyaga mwiriranwa hafi ya bose. Rutaganira yarabashutsa arabashorera yuko ngo hafi ya bose wavuze ko ari bose ugaranye n'andi mwana wa mukecu. Kamenjye wenda ubwo turaza gusubira. Ewe reka nze ndebe nanjye agatenge nifubike nze dutambikane. Yakaraba ko nawe nicyo nirirwa. Mwana wanjye se ndacyagira n'icyo nshyira mu kanwa ngo kimanuke kuva abana banjye bantahana. Ariko mukecuru nawe kananga muri kimbabaze. Turakumva. Tuguteze yombi rwose bahize ngaho tubaze. Ngaburiya mukumbuririza nk'umugizi wa nabi. Abantu igihirire bakaguta ihema n'imihini n'ibibando n'amabuye n'ibiki. Nk'iyo hagira unkomeretse koko ubwo mwari kumbwira ngo iki? Ubwo nyine natwe twagize amahirwe ntihagira uhubuka ngo akume n'umutwe. Ahubwo nawe wageze neza ubanza kwivuga izina ukiri imbere mu ihema. Naho ubundi abantu bari kutwikira hejuru bari kubikora da. Ngewe nkubeshye se. Erega abahizi mwana wanjye, icyo utazi ni ukwinjira mu ihema ugasangamo umuntu utazi igihe yahagereye. Ubwo se urumva najyaga gutekereza ko ari nde wundi utari umugome w'umunyabumanzi koko? Cyangwa abahizi ntabona ko muri ibihe twongeye kugabanuka bikabije bashobora kutwibasira. Ntacyo abona.
None se siyo mpamvu tugomba natwe guhora ducunga hato na hato. Ariko mukagirana n'igihe cyo gushishoza. Gushishoza. None se niba ubwo abuze gihutu amuhubuka ntimuzamarana gato yanyu koko. Ngo agahako ari kuwundi karahanduri kadi. Nuko atari wowe waruhingukiye ku muntu abundamye wawe. Erega mankanguye n'urwamo ngo nise wakemanitse amaboko ngo dore giye twahereye. None se siwa mukundi byari kugenda. Muzi ko aho kanyina tekereje ko haba ari wanteranyije ku bantu ngo banyatamire koko. Ibyabaye byarabaye ariko bahizi mwana wanjye. Akunduka avuye ngo byarabaye. Ukuru gerageze kunyumva. Nta maso yo kubona nari mfite. Numvaga ari umunya bumanzu ugiye guhita nkebanyijo sakantsinda. Kukebanyijo. Nukuri pe. Ko nari niryamye se numvaga mugira nabi yaza arombereje mu buriri. Yabuzwa n'iki ariko. Ndeka ariko. Iyo dusanga ari umunya bumanzi. Ndeka. Aya maherwe se mukecuru twakora. Yagira ngo mereke. Ngo mbereke ngo ndakora kantu. Nari kureba nari kubakura nk'umuntu ariko bahi ubundi kuki winjiye mu ihema ntahari koko kariyo yayo yego ara ubundi wabitekereje uti arabona agomba gusaba uruhushya kwinjira iwacu se kandi arabona gusaba uruhushya ariko se ubundi kuvuga ko hari ugutaruka no kwihagararaho nyine warumazaga butikoza mu ihema rya mama wawe wabagaheba nari nzi yaba nabaga mu giti nk'inyoni ariko siyo migani ariko rubanda mugira n'umujinya birarenze ubura n'ubuntu uracururuka ngo urebe igikwiye ureke gushwana kandi umuryango wawe ugeze mu bibazo bikomeye koko arabibona se ibibazo mpezwamo se urumva nabigira ngo uruhare gute uhezwe gute se ugubona byari bikwiye gushyigikira gasore yatanze isambu y'umuryango koko erega bahizi mwana wanjye nuko wikubise ntushake ko tuganira nawe wari kunyumva nkumva nkumva iki ntubona ko rutaganira agiye muhumuro ntubiruzi ejo bundi uzaba wumva ko yafatanyije na gasore isambu sigaye bakayigurisha uzabigenza uti ntambwiye urukundo uzabigenza muraha bahano gaso ndakumva iyo rwese uruza yemwe bahano muraha numva ntarizi uko biri kose umuntu usuza burya nta kibazo abatera utagani abahano muraha yewe komeza ntiduheje komeza utse muraha Muraho muraho. Gaso. Ndakumva. Siko numvaga nta kuntu taburi hano. Muraho muze. Muraho mama we. Ngaho ushika kuri ako gatebe nubwo nakukurebesha amaso masa. Uratubabarire. Ega nkuko babivuze ngo nta nibisanganwa nk'amagambo. Ehe wabimenye rwose. Tatagani. Ndakumva. Uyu mukobwa yitwa Muzana Melody. Turaziranye. Nina byibwiye Melody karame ni wa mukuru wanje nakubwira gukira umushyitsi hano nubwo ariwe ndabishimye nuko nuko iwanyu se muraho na mahoro na mahoro da eh none se Melody karame kwavuze ngo waruzi ko ndi hano niki ushaka oya da narinje kurane wa kwa mukuru wawe nta turimo nabafashamo ariko urumva ko nayo kuva ama gusanze ari byiza oh wageze neza kudutekereza rwose Ore wanje se kwadahari ngo akubwire icyo wamufasha. Ndamenye nkubwira ngo ugere gute baho. Yega buri abagabo nuko tubona turi nk'imyugari bari hanze. Usende muto kutibwiriza. Numva icyo nkundi yabanyaminga. Simbo nisuka wa mumfuru. Irahari. Reka nambara umwenda w'akazi maze mbe mparura ku irembo. Icyo nkundi yabanyaminga mpaye. Nyuma yo mwikomereje ibiganiro ngo nawe mukara. Yego urakoze. Nikuze gaso. Ndakumva. Imukobwa se murabana. Ariko rutaganira nawe usikwanyubiye ubwo sinaba nararongwe ntubimenye kuko norubyiruko nkanje nyine nkuko ubibona tujya tuganira byaho gusa shaka ugasore ko nabonye kureba ijisho ritagutuka niko usibye ko n'icyo bazataraho nkibona jyewe arahandi kibona se rutagani none se gaso ndakumva rutagani buriya nuwe Ariko muri babandi abahese ariko nuka mbugishimeshe sha abandi tutaje imbizi ariko se kumenya inkomoko ye bikumari iki mu bihe bishize natangiye kugira impungenge bano tangiye kwandikirana na Chantal none ubanza warashyize mu gaciro ukureka gukururana nawe ataganira rwose inkomoko y'abantu nta mumaro wayo cyaraho shahe gukanze ntibintu Chore, wagize kibazo kise kandi ko ndoze umuntu wawe kuruye ukaruta w'imbata. Mbabara ntugerageze kunsekesha ndababaye cyane Garcia. Wasura komeje koko? Wahindutse nabi.
ushatse wabire kukisekera rwose nibyo bingwa neza ariko ubwo koko wanditse Garcia nsaru ruhare mfite mu bibazo wagize ngo nica ikiru basi kwira shusho suwe nabisi bakomeje kunshegesha umunsi kundi kwira basi ndebe niba hari icyo nagufasha ntacyo washobora byihorera Garcia ye urakari bwanje burashyira burangire nk'ubwa yambwa ngo ushirira mu kuzunguza umurizo wayo ariko banze utaramenya uko nteye basumva ikibazo cyangwa unda simbashe kugira icyo nkigufashaho cyaba kimeze gutehuko ubwo ziko mbonye shema na mukobwa wamumpugije ngo nibatamuriza bagenda banyirega imbere Garcia nibyo ubwo urumva atari nk'inkota banteye ku mutima koko ereka barambonye bankebukira ku rutugu umwe yahambira undi mu rubavu boshye umuba w'inkwi ubwo se umwanya umaze wose ucinkerera mu cyamu kuki utahise umbwira ngo ngende mbake hejuru mbahindure ibi bwati oya wimbeshya ngo unyumve Garcia ubwo se kuko wabikora oya noneho wowe mbwira gusuti baracyari hafi nkwereke yo ntabwo nari nzi ko wandwanirishya akabigezaho icyo nkubwiye cyo nuko icyo wansaba cyose kugikora nimara moya kuri jye ariko mbabarire ntunseke uko twahuye biratangaje ibyo nkorana nabyo nagahebuze ngewe sinzi hari byo ari wabona se ngusaba ikintu kimwe Garcia iki kimwe wansabye ijana sukareba uranshimisha sinzi umva nakoye ariko uratinya iki ko nubwo byasaba ibikomere ibyomoro bitabura uzi ikintu nshaka ndashaka kuzagenda utwaye imodoka ugasekura shema mu nyonga yitakwa gatagarana ubutabyuka urumva nzaguhemba sha uzampeka Nikoje. Ego gasere we. Karame. Babonye mukandutiye. Eh. Mukandutiye mugore wanje. Ezi yo gitebo kikuvuna ukigobote. Ashi, enda ntura gaso. Naho natabara mu. Iza hino. Bego kuntu kiremereye tagane. Kiraremereye pe. Niko. Njomba tise bayikopishije ko namafaranga wari ufite byagenze bite. Aha. Isugira ngo ibyo abantu bariho badukora ntibidukungurira hari. Ubuse bashaka kuvuga iki? Ubuse nimbabwira ko iki gitebo gisotse gutya njyawe na mukamuzatsinda ngiye kumusuhuza aho yari ari mu murima murabyemera njye ariko nshingiye ku muco wo gufatanya usigaye ino bona nta gitangaza kibirimo rwose ntimumbye gatahubwo najye hana mu kanya arabageze hano numvise byivugisha ngo iki? Erega twahugiye kukuvuga ku by'imyumbati muranyibagiza bitagani uriya mugore se yahishije ngo atugarurire turyera iki? Umugore ubonye se mu gikoni none aba yagiye kutubagamo akanyagwamo gasore we nyabunamuna rero ukora tutsese kandi nta mugore w'ikirongore nsanze harura ku irembo namusuhuza nkabona atanazi ko ndi nyiri urugo mugore narengize ngo twinjiranye mu gikoni tutabizi nawe ku irembo we ubanza ubwo habaye ikibazo cy'uko mutaziranye akaba yagushuje nk'umushyitsi uje hano ubundi se kubwiye nabi ese mwembi mumuziranyeho ko numva mwenda guhuza amajwi mumuvugira ariko se umuntu yabaje kugufasha imirimo none bigiye kubyara ikibazo gaso umva wamuhamagaye tukamenya byimvaho nta mpaka nshaka iwanjye wamfashe imirimo yabisabwe nande kubibaye ikibazo ubundi se umuntu uza akisanzura iwanjye kuriya kuki utigeze umumbwira rutagani nuko ntangiye kuzuza n'ibinkanyari ariko se mu by'ukuri ikibazo giteye gite mukanduti nange si ese ubwo iby'ingo z'abashakanye n'abashaka kuzisenya wabimenye ute kuri ingaragu gasa ye baba we ariko se ese nibyo urimo umva mugure nishakiye rwose shyitse umutima mu nda rwose uriya sinshure cya rutaganira udakurahiye ahubwo dore ni umugore w'agasoroyo uravugisha ukuri yabaye nka data ngo iki gasore se yabikubwiye ubu ni umuntu ukiri umugore murababa Tutaganira nawe kabya muzana sinigeze nkubwira ko ari umugore wanjye. Ibyo nigeze mbivuga koko? Ibyo mvuga rwose nayiboneye imenyetso. Agusoma kwitama sinabirebaga. Kuki ushaka kubihisha? Niba se indamukanyo y'urubyiruko icyo ni kimenyetso cyo. Ariko se ko nabonye atanamwaye uramwihakanira iki? Kugira umugore si icyaha. Nizo zahamishwa ikarasha. Mubwira ngo azaruhuke mukanduti anarebe ikiri mu rubavu rw'inkono. Atuzaniye dusange ibintu bimanganyamo utaganira nawe uranyobera rwose ngo yansomye kwitama ahubwo yari arimaze
ubu ntangiye kujya nicuza ibyo twakoze mbarubuke. Kwicuza mugiye? Kwicuza iki? Rwose kuba tutarirukanye abanyamumuro nk'igikeri twararangaye n'ukuri. Sinkubeshya. Ku nk'igikeri hari igikeri bakirukana bate? Ugishyira inkoni inyuma ugashibura. Cyajya guhindukira ukongera ukabukigezaho ugashibura. Kugeza kigwe ruhabo. Rwose kuba baragiye mu nkambi bukaba batugarukanye. Ni ikibazo gikomeye. Wahora niki? None n'umuyobozi wabo wari waratujujubije ageze aho agaruka koko mbaruke? Ubwo urabibona? Si uko se. Ubonye niyagaruka wenyine wenda ko umuntu ari kuzamuteka igico wavuye nk'umukabari akamwivuna bikitirirwa ubusinzi bwe. Ubwo kandi inkuru n'ikimomo ngo yagarutse ashagawe n'ipinda ry'insoresore ageze imuhumuro yakirizwa amaboko yombi. Urumva ibyo bihatse ikimbaruke? Igisigaye si ukudutera. Uracyavuga? Nadutera kandi noneho ntazongera gukengesha azaza avanaho. Abantu benshi barabivuga. Usibye se twe twikomeza kugira ngo henshi ntibakutse imitima. Yurirana ngubona na Sitaziya ngo baraye bari bwiruke ku musozi rwose. Hangira gusa icyo nibaza. Kasamvura ubibona ukuntu umugore wa Sitaziya yashegeshwe n'ibitero by'abanyamuhumuro akanga akabakururukaho buriya bamuzima koko. Mureka azabishima abo bagome babicanye bombi. Sinumva ngo mu rugo rw'iyo nkongoro yatahutse ngo nirutaganira abantu n'urujya n'uruza bacicikana babaza umugambi wo kudutera. Uretse uyu wese ateye aturuka hehe? Niko nyiranda ibyo tuvuga urabizi cyangwa ahubwo mwebwe ubwanyu murabizi? Kanakumira ubwo rero muzagendere ku gihuha ngo muratewe ngaho noneho biturushe nk'aho bizi. None se wowe uravuga ko abirirwa iwe basimbura nari itorero arimo akora ngo rizaze kubyinira ibirori bumanzi? Jogumye ubu mwasama uzabishima amaso yatukuye. Wagira ngo hari icyapfana gihana twavugaga mbaruke. Umva mwabagabo muri abantu bakuru. Wowe mugenga uri na mwarimu urajijuwe. Niko umugabo wawe rero ninjije. Ninjije bisubiremo. Ubwo nicyo ushaka kuvuga wasangaga se utandeba. Niko uretse kuzana izo mpaka si byo ushaka kuvuga kandi nta wampatiye kugusanga. Urumva? None se n'icyo wavugaga? Icyo mvuga nuko mukwiye kujya mubanza gutekereza neza ku byo muvuga. Kanakomera rwose. Sibwa twigishije mbarubuke. Amambere sibwo mbarubuke yambwiraga ngo gihana na samvura baraduteye. Bikaza kugaragara ko mwari mwagoretse ibintu. Ahubwo ari mwe mwakoze bidakorwa. None se urahakana ko rutaganira atenda kudutera? Urabihakanara? Amakuru mfite agaragaza ko ibyo muvuga nta kuri kurimo. Izo nama za rutaganira noneho ubu zirimo cyangwa abazivamo barabikubwira? Nyirandi? Yego, ese ntuna suhuza? Tuhuda. Namahoro se kundi rutarwambaye manyo? Nagize amahoro ndetse wowe n'umuganga wawe munkoteho. Ntumbwire ko serumba hari ikintu kibi cyamubayeho kubera umuti. Yavanyemo uburwayi se? Uburwayi se bufite igadurira ko ahubwo buteye ubwoba? Yebaba we. Nyirandi, nawe uzagide ukugira inama nk'iyo wangiriye made wumve. Ararembye se ku buryo rwose ari ukujya mu bitaro cyangwa wamaze kumugeza? Ariko icyanyereka ibi yangirwa mu buvuzi ngo tube babiri gusa. Hada hada vanyishuda kumuhikuda gusa. None se mfashe ikimanyo? Ngo mfashe iki? Ndabona wowe niriyangirwa mu buvuzi mukwiriye kunyishyura igihombo se rero mbarimo kuntera nta kindi. Ariko se nawe kutansobanurira ukambwira uburwayi ubundi igihombo ndamenya nifatana. Ubwo ziko mwangize nk'umwe ngo wange umugodo gugu nigufa kada n'udimira bunguri. Urashaka kuvuga se ko se rumba kiby'inyama? Kutijya gusa ahubwo saba kanda kanda cyangwa areba ko nuwahivikiyamo intoto yayimira bunguri. Udukunda bareba amata bayakanuye aruti ntabo. Muti se ntiwambwiraga ko wamuhaye neza? Nanjye njyaho ngo ndamagore agiye kugerageza umuntu wamaze guhurwa mukidabaza seti imbere niyegereza ibate ngo arahitamo kongwa mpita numirwa. Habe n'agasesemi? Ngo isesemi? Ahubwo se yatuzuma ubu mwuka asohoye ukenda kuntuza hasi. Yewe ni ukwihangana ariko njye sinumva ikibazo aho kiri ubusanzwe uriya muvuzi yajyaga akozaho rwose. Ahubwo uzi n'ikindi nyirandi? Vaho tujya kumureba atubanurira ukuntu hirirwa betya abantu ngo aravura kandi yongera ibibazo. Gira vuba. Reka se kandi manyo. Ndeka ngwino tugende nyirandi. Si wowe wamundangiye? Vayo manyo. Vaho tugende ntabwo ufite gahunda. Reka rwose reka ubanze utuze ndabona urakaye cyane. Utaza gukora amakosa ubwose ukayicuza nyuma. Ave cyangwa mufatanya kurya amafaranga ya rubanda mu betya nyirandi. Vaho tugende. Ndataka kwa mpumutu udatera bombi inyama cyangwa akamusubiza uko yari asanzwe.
ibinyoro biruta ibibembe di tugenda nyande ariko oje ntabwo nkuta kuda wakwihanganye koko ndadota cyangwa udiya niwe ha kada mbaga ditanye win karibu yewe mena umutwe mbwira kwinjira ntuze uguze ukinisha wari we urahonya ko bamuyobozi nagira ngo numve kugira igitsure cy'abayobozi nkakera rwose urahutagani komera ntubona se ukuntu urwaye rwose rutangiye kunoga mu minsi mike ndetse guhangayika mu nkambi muyobozi rero mubwire umwanzi arakaguma mu nkambi yewe mubwire na mama zani aje se ntabivuga ehewe ngaho karebe kuri iyo ntebe twe tumwe na mabiri nubwo nari ngifite umutumba w'impapuro wo gusenya kaza kubikora nyuma mwana ateye imbere hagati aho ngaho ariko rwose izi ntebe nziza gutya sizo nasize mu biro byawe urazishimye nawe se nuko nyine ntabona amafaranga nk'ayo umuyobozi najyaga kukubaza aho wakoresheje nanyu munsi nazuye agatwe nkazazitunga iwanjye izi ntebe nyine ni imana akarere kahawe n'abasore b'impumuro n'ibumanzi bakorera hariya mu ishyirahamwe hariya ry'ababaji kabugufi twagiye kubasura niba baziduhaye da ariko umutima mwiza bariya abasore bagaragaza ntakiwihishe inyuma buriya uzi ko nkigira impumuro baje kunsuhuza rwose bakampa ibihumbi ibi bitanu byose bitanu ndakakunyaga ubu ni muri umuna wanjye gasore bariho babwiye ko naje ntuhuye nyama ubu se baza kugusura nayo umanzi bari barimura nibo bari ku isonga ahubwo ariko kugira ngo se hari n'ikibazo wabonaga bafite ahubwo ari igihe yari babuza aho ndeba uzi ko harimo n'abahungu wa karasi ivumbi nigeze gutera ikirato mu kibuno nuko ubigenze utere harimo rwose ubigenze utere wabonye bagenda ariko se muyobozi ugiye kumbaza se ukuntu ntishe umugambi twari dufitanye none se kubona natahutse nipfunwe n'iki kaburi wanje ngomba kubona nibura wahasusuruke urumva warambaniye koko kigabo rutagani urabizi ko ntakwanga rwose ndabizi ni akazi kenshi nagize ndetse ko ninde gakuza da nk'umuro se bimeze neza kugeza ubu ngubu ni amahoro da mvuze ko abantu batanyakire neza naba ngiye kubakamira mu kitoze rwose ndakuzi ko n'aba bandi utayobewe baje kunsura mbona bandegeye amaboko baraje nawe batari baje kuntata ni amahirwe ariko banzaniye n'imfashanyo nyinshi bakuzaniye imfashanyo ntabyo bazanye uhita biribwa se nk'imbuto n'ibindi nya ngo urakeka se ko najyaga guhita nasama nkabirya naho nyine naganishaga agize ngo wapfuye kwasamura arya gusa nari gukora uko nshoboye bakabanza bakaryaho ukabona kubigana cyangwa ntunzi ko bamuyobozi bankindura se tutaragera kuri wa mugambi wo gukorana wambwiye si uko se igihe musuraga mu nkambi ariko si ibyo biteye ibiti utangiye gushyugunga utaranaruhuka imvune z'inkambi erega amaye burya kuba warigeze gukomeranya mugahinduka umuhondamunyi ntibishimisha ubu se nanze kuba nakongera kugira ijambo ahubwo hari igitekerezo nari nagize mbwira ndakumva buriya nta kuntu wakwihata gukoresha amanama muri iyi minsi nanjye sinsibe n'imwe ndetse nkajya mbaza ibibazo byinshi yego ibyo ngibyo rwose nawe ndabyemera nanjye nyine nkajya ngusaba ibitekerezo mu ruhame utyo ntibyangarurira agasura vuba si kandi byazatugirira akamaro twembi erega wowe genda uburuhuka gusa kandi ikintu cyose kizagukanga uzaza undebe ibyo ni byo undi mu gihe cyava rwose ndakwereka gahunda uko iteye erega burya kangende kuko dukorana rwose aho kwicara ku mutogoto uyu muntu wakwicara ku ijambo rya nyirayo manyo uzi ko nta nzi kugira amahane umuvuzi wari umuvuzi umwe pe yawe iyo atanta bimbabazi gusa ngo mwede ku intamba zambatwa nabonaga uri hafi rwose kumusura nari kumuduta gutatukamenya njyewe manyobwa sinjya nihanganiye umuntu ushaka kuntondeka nawe yigiriye inama acisha make ahita ajya guca undi muti rwose bwangu yatindiganya se ngo ambone kandi numva ngo umuti umuntu aciye yihuta nawo ntutinzamo seromba noneho ubanza atazatinda kugaruka ku murongo nzaba ndeba da ariko yakoze amakosa akomeye disi ni ukuri ningebeza umuntu utanga imiti ntagomba kurangwa n'uburangare ode ko asigaze kudafata umugabo akamuha imiti wo kudana amategeko yewe urandangije noneho urabona buriya mutwe wari amahoro njye ubu n'uyu muti wundi yampaye sindemeza ko ariwo nuko nyine nguhira mu nzu ntawe adapfunda imitwe
Yewe manyo, ntabwo yakongera gukora amakosa nk'aya mbere n'ukuntu twamwihanangirije ariko nawe urabyumva. Yewe, nuko dabyemeza bibaye kawa wundi nyirandi. Ariko noneho nyirandi, uyu muti n'udakora. Uyu wikomeza kubivuga bitazaba. Nzamuhitoma atadibagirwa. Ubwo si byo utekereza ni ibiki? Cyangwa ntabwo uziko abayobozi bote bamwezi wanjye nkabafata neza. No gufungwa yafungwa da. Uya se kandi ibyo ntiwabikora. Nyirandi, uyu muti niba ntacyo ukoze. Icyambere, ntazigera nsunutse ubududu imbere ngo aranyishyuza. Ikindi, nzamushyira ahagaragara ye, murege bamuhanize kunyishyuza igihombo cyose nagite. Uranyumva? Aho rwose ndagushyigikiye rwose. Ariko kumufungisha bitarimo. Ariko igihombo se yarabe mbamaze kuntera ntukibadirwa wowe. Ahubwo se ubwibuhagaritse icyokezo umwanya atarakira. Nubwo nagihagarika se ko nagomba kumuhahira inyama zo kurya urambwira iki? Ariko se koko ubwo ntashobora kwihangana ngo arye ikindi kintu. Kidimeye n'umuhungu wa mabukwe. Wapi ntibishoboka? Umuza gate. Yewe. Ese ubundi se nagerageza kumuha ibidumba n'imboga zimbwiza akimyoda amaze akamubunga mu maso akabudada. Ajya mu buriri ariyorosa. Ubwo se wakubwiza ko yatsindize nk'uwapfuye najya gukabakaba ku mazuru ngo numve ko ahumeka akenda kuntuza kingwadota umuntu amutamika bodoseti. Ntibyoroshye ho gacwa. Natadushye. Natadushye. Majyango mutuze gatoya. Ndumva nta uherwe ku ijambo. Tupfa guhana umwanya wo kuvuga gusa. Sambu, hari icyo washaka kongeraho se? Wenda icyo nongeraho se kinini gihana. Nendaga kuvuga ko mbona ubufatanye bwacu uko tuva ku misozi yombi bugenda butanga isizere cy'ejo hazaza. Ibyo rwose ibidashingiye. Naho ibibazo byagiye biboneka ndumva twarabishakiye umuti. Gakoya mbonye asa n'utabyemera sinzi. Ndemeranye nawe amaze kuvuga ariko Sambu arabaye nkuvuga ko ibibazo byose byabonye umuti. Numva binkoza hana kuko ikibazo cyanjye n'abanyononeye imyaka kitarangiye. Ndababeshya. Ariko rero keretse ni ibintu tutabyumva kimwe. Ikibazo cya Gakoya rwose avuga twagikoze uko dushoboye. Ndabeshya muzatsi. Wa ntabwo ubeshye rwose. None se ko we na Sambura mwagiye kuvugana mbona nkubone nabakosheje amakosa abakamaganwa. Rwose. Ongera ko habayeho no guherekeza Gakoya mu buyobozi agashyigikirwa kandi tukamubera n'abatanga buhamya. Umbatse. Rega nta nuvumira itararenga. Cyangwa tuzongeze dusubire kwa muyobozi ture wenda niba hari icyo byatanga. Muri byose icyo nashimye ni umuco umaze kwimukaho kugobokana. Kuba abantu ku misozi yombi barangobotse bakamima ibyizi byaranshimishije rwose. Naho ibi nibyo ni kubitega amaso. Mureke icyono turakivaho ubwo rwose nge ndumva. Ikindi kibazo wenda twavugaho usibye ko atari n'ikibazo. Nagira ngo uko turaha twishimire ko abantu bari barinangiye mu nkambi nibura hari abomutse bakaza muri twe kandi bakaba barakiriwe neza akiriwe neza rwose ndacyakomeza uretse wihanganye gato urabukomeza wenda hanaba guhumuriza abantu b'umanzi bamaze iminsi bahangayitse kubera kwikanga abo twavugaga baheruka gutahuka aho ngaho ndagira ngo mbaremo umutima rwose twe twegereye aho rutaganira nabo bazanye bari ndumva rwose nta cyatuma tutizeza aba bafite impungenge ko nta kibazo rwose nta kibazo gihari kugeza rwose ibyo nanjye ndabihamya uhaganye nabo batahutse igihe tubagoboka mu mirimo inyuranye na rutaganira mubamusaniye urugo ndimo umuntu abona yaratuje rwose nega ko ayobwe yabivuga erega namwe mu bo bazanye urabona hari abashaka gutera ikirenge mu cyacu none se ejo ntababiri muri bo bagiye mu njishi bakadufasha kugeza umurwayi kwa muganga sibyo se erega ne dukomeza kubegera ntekereza ko tuzafatanya aho kugira ngo babe ikibazo ku mutekano ahubwo mu gihe cyavuba tuzabe dufatanya mu marondo akorwa ku misozi yombi sikubibona sambu ntabwo nenda kukuvuguruza muzatsinda ahubwo ndagira ngo nsindagire nshimire uburyo bari abahungutse bakiriwe nabo baje basanga buriya byatumye batiyumva nk'abahawe akato ngo bihemberemo ibitekerezo byo nabyo ni ingira akamaro mu kufasha cyane ariko arahanganshimye ibyo uvuze rwose sambu utabarekera ukwabo ni byiza rwose erega ni amaboko twungutse maye oya nibyo koko none se niba baje bagasanga dukorera hamwe bazabuzwa n'iki gukomezanya natwe muri iyo nzira ahubwo igihe ntekereza ko kigeze ngo dutangire turebe umushinga munini twakora buze imisozi yacu bakumpera amashyi nibyo rwose Goku, hirwa wihutishwaga n'iki ko wasaga n'umunga mva fietera ngunga se ngutangira gute reka nihutaga gusa ngo batananga amazi muri dushe mbona uko noga mu bambere sha ubwuze ikibazo Mariza yagize ngo ikibazo do izi ntoki zombi zirangana umusozi yavunikiye muri vore ana yangi yazigwiriye se
agombe kuba yabaze n'abagiye gutanga pasi akoresheje umutwe w'intoki agasanga umupira wazanye ingufu nyinshi aravunika. Yo, mubonye isi yababaye cyane bikabije. Aha, sinzabwa ukuntu agiye kuzajya afata note. Uzi ko ari ikibazo gikomeye koko, kuba n'urutoki rwa Marere ruri muzifite ikibazo. Ubusa ari he? Ari muri dortoire. Perefe yamubwiye kwisiga pomade akaryama gato. Uzi ko byabaye ngombwa ko mukarabya? Shaho gize neza n'ukuri. Nabikumenyeshaga kugira ngo ubwo wowe ugire umukono mwiza, ujye umufatira note utazatakara, sibyo? Cyore, kunyitegereza uzunguza umutwe ariko. Ugomba nibutse ukuntu kera we na Mariza mwabaga murebana nabi, ngo umwe n'uw'imuhumuro ngo undi n'uw'ibumanzira. Bakumanjwe sha, ibyo ni inkuru ishaje, urabizi ko nta nshuti nkigira nkawe. Uzajya umufatira note ariko? Ubwo se urumva ari njye wabyanga? Nanjye nzajya mufasha agiye koga ubundi mu mesere. Harya uravuze ngo prefe yamusabye kuba aryamye? Erega arakibabara cyane. Yo, uzi ko ashobora kutaboneka no mu nama ya club. Erega buriya ububabare bw'imvune nshya nibumara kugabanuka, intoki zahoze araza kubyuka aza gukora etide. Na club ntijya gutangaza yihanganye akaza. Ariko club yacu ihagaze neza we. Kigingi tutari kumwe rwose yarahombye. Ahubwo n'umwanikiro uzamubaze niba nta club nk'iya hano arashinga ahasigaye yiga. Yacu ariko ni iya mbere. Ukuntu se yitabiriwe n'abantu benshi sha. Njye mbona izahindura ibintu byinshi mu mibanire y'abanyeshuri hano mu kigo. Sha, wabonye ukuntu abana bagitangira usanga batungurwa no gusobanurirwa amasomo n'aho mu myaka mikuru badakomoka ku musozi umwe. Kiriya gitekerezo cyo kugobokana twunguwe na directeur, sha cyo nicyo rwose. Uriya se shaka ari umupapa twitomboreye, yo nkunda ukuntu ashyira mu gaciro kandi agatoza abana umuco mwiza. Uzi ko hari utwana byagaragaye ko twabaga dufite intege nke mu masomo, ariko tukikubana ibibazo byatwo tutabasha kwiyambaza bamwe muri bakuru batwo. Ariko nyuma y'uko director ashyigikiye gufashanya hagati y'abanyeshuri no kutagira uwo bishisha bamukeneye, byagize akamaro pe. Ndo nk'ubu mfite akana k'imuhumuro shaho, uzi umutuku kari gafite kuri birote. Ariko urebye ukuntu kazamutse. Uguze ukuntu gasigaye kanyita. Ndakwitonde. Ngo nditonto hirwa da. Uribonye Giha? Ngira ko uyibonye. Ariko Samvura nawe. Uribonye? Ubwo se nawe wemera ko iyo umuntu abonye imbeba y'urujangu yambukiranye inzira ngo aba ari bumwe inzoga da? Ubure kuza kungenda hafi nkaza kugusomya wa mugabo. Yego, ugende bibera ho karama we. Harya simpera ko utazurwaho Giha? Ha, ahubwo ndi bumwe yagomba kuba ari iwawe. Ubuse si umuyage? Gira ati ndogosorwa ahubwo. Ubwo uzuko ihene yaraye icikizirika ikavaho irara ikazerera mu nzu hose ikajya kurya amakoma yari yapfundikiye igitariro. Yebaba we, ntumbwire ko yakimennye. Ndakasha, niki yakoze gusa? Yebaba we, nagiye kumbona ubu mwuka w'inzoga unsanze aho ndyamye. Kuki? Sha, nuko. Ewe, nakore kacaceke. Hari icyo naramuhe se sha? Ubwo kandi numvaga nshaka kubatungura ejo muri ka kanama nkabaha urwagwa. Mbega ngo turahomba nawe udasigaye. Wahora n'iki se sha? Ariko ntacyo tuzaterana. Ubundi se koko wari kuzadutungura? Yewe, se abantu babe wagombaga kurarika ejo warabarangije? Narabarangije, sinabahemuye. Njye hari kwa kamana yawe narutana ntabashije kubona, nasanze bazindutse. Ndakora ko nshoboye ndare mbabonye uko biri kose. No kwihangana ukagerageza rwose kuko birakwiriye. Waba se hari ukuntu wagiye ukubita icyumvirizo abantu gake gake ngo bumve niba bashyigikiye cya gitekerezo cyo gufasha abanyamubumuro baheruka gutahara? Harabona abajije numva nta kibazo babifiteho da. Nibyo? Erega Gihana ntibyagutangaza habonetse benshi bazashyigikiye igitekerezo. Usibye ko n'abagikagata imitima n'ibibazo bagiye bagira hambere, ugasanga ari ikintu batabasha kwihanganira kumva. Nabyo ntibyabura rwose. Ntabwo byabura rwose. Ariko rero iyi nkunga birakwiye ko tuyitanga Samvura. Nibyo rwose. Burya neza ibyari ndi. Niko bimeze. Kandi ga, ntitugoboka bari abanyamubumuro bari mu bihe bibi, ntibizabura gutuma bahindura imyumvire batahukanye rwose. So gira ngo wa mugani ntiwakomerewe Giha? Wahora reba nawe kuza ugasanga abandi barahinze wowe wararayihinga. Ibyo byonyine se ntibyatuma umuntu yigiramo umutima mubi w'ishyari nk'uwatereranywe n'abamuri iruhande kandi atari byo. Ibyo byo rwose. Si nk'uko se abantu usanga bumva bari bonyine bikabaviramo guhembera ibitekerezo bibi. Ni uko rwose. Ubwo bw'ibyo uvuga ni byo rwose. None se Giha, uriya muntu wengereje inyuma y'igiturumo Giha, ahubwo se ko yari twitwikiriye ikoti kiriya gitekerezo inzuki? Yewe, ni ugucunga zidatutururiraho. Ya, uriya muntu wicutse mu gihe urafite ikibazo. Reka twegere turebe. Reka turebe. Reka turebe. Reka turebe.
yabuze niwe sha rekurebe rero ngo ndagenda nk'igishara yewe we Garcia witonde imodoka itagira ikiba ariko nge ngiye kwipfuka mu maso umvare aho washima imana nibyo urimo ufunga umunwa gusa wongere kumvugisha nyuma y'operasi turashize mama ari we ayiwe yo naho butaho musite we yai muhumuro na mwanzi hakimetsingele za mauru musitangwe harurwango nizimera imizira shori kabura ishinga Shize hamwe akera kumbo dozo rukundo shuti